have. Guys, muraho neza, mumeze mute? Ngiye meze neza, ndashima Imana, namwe nizere ko mumeze neza. Umunsi rero nk'uko mubibona ndagarutse kandi ngarukanye ikintu kidasanzwe. Umuntu ejo waba wararebye, waba warakurikiranye ibintu dukora kuri Kecapu TV show, nimba yarabonye ikiganiro ejo babuje akoze. Yari ari nyine kuvuga ku bintu bijyanye no gukumbura, nyine yarakumbuye abana, murabizi ko bamaze iminsi muri vacances, ari kugisha inama ababyeyi nyine basanzwe bohereza ababyeyi babo abana babo muri vacances, baba bamugira inama nyine y'ukuntu yagabanya gukumbura cyangwa se ibintu bijyanye n'ibyo. Guys, rero kibivuga ese ngira igitekerezo cya plaka, nkibona nyine ese ngira igitekerezo cy'ukuntu namukoreramo plaka. Ubu rero plaka nahise ntekereza nko kuba namukorera plaka, wenda nazanye nk'imiti nyine ngaragaza nkaho nayikuye ahantu hadasanzwe, ariko iyo miti nyine urumva ntabwo ari idasanzwe, ntekereza gukoresha nyine ibintu bisanzwe, ariko nyine ntabwo biza kuba binyoroheye kuko aryamye muri salo. Ubwo rero ngiye gushakisha ukuntu ntaza gufatwa kuko birakomeye, nyine urumva birasaba kugenda gake gake, utuntu twose nkora gake gake, nta kantu gakoma kugira ngo ataza gukanguka. Rero abakunzi ba plaka, ntabwo ugiye gusobanura ibintu byinshi, muraza kubibona. Abakunzi ba plaka nimuyikurikirane kuva itangiye kugeza irangiye, muze kureba uko biri bugende. Murakoze.
Asuma ibi ni ibiki? bahuje ahubwo Ibi ni ibiki we? baryamye mu ntebe no kwica umuti biryamye njye biryamye David, ibyo ni ibiki Asuma? ugira uryamye umuti ukore dore Umuti w'iki se? Ko wasaze wowe? hafi wibyo Niki? no kuba uryamye mu ntebe urimo kwica umuti wowe ntabwo ugomba kuba uryamye nk'aka ngaka agomba kuba kari kwa kubaguka Ngwiki? ugira byutse akanyeganyije Ibi ni ibiki? bahuje rero umuntu ejo yarebye ikiganiro cyavuga ku kumbuye abantu umuti nyine uze kuwukora gute kugira ngo urukumbuzi nyine rushire ahubwo kuba baryamye mu ntebe wishe umuti nagombaga kubikora utaryamye n'ahangaha utaryamye mu ntebe ariko nta Akasuma ukuri iki? uryame basuma Karyame ukwiriraho wagigira. Urumva njye nakomeza kuryama ngo kubera ibyo bintu byawe baguhaye. Noneho umuntu utazi ni gute aguhereza ibintu ngo wowe ubikore ukabishyira mu rugo rw'umuntu. Ubu se biba ari ibyica umuntu. nta kintu bigutwara kandi navuze ko ari urukumbuzi Gukumbura biri normal ntabwo bigombera kujya noneho iki kintu washushanyije ni igiki? Aba ni abana bajya bashushanyije ahangaha? ntabwo uri kubona ko rero umwana Nyine nanjye nakuze ukuntu bikababimbwiye kandi Asuma uri ikigoryi we bazagwa n'ibintu byo kwica umuntu ugenda ubimubi. ariko mpamuje rero navuze ko ufite urukumbuzi rero umuntu yarebye iki kiganiro Ko nabwiye aza kuguha umuti ugende urebe ko yabagabanyije urukumbuzi kugira ngo batarabona abana ahubwo ntabwo wizeye kabisa. Umva ye babuje apfaca uburyamye rwose umva nkubwize ukuri ndakwiyamye we n'uwo muntu wawe nta n'umuti wanyu nkeneye noneho umbwira ukuntu ajya gufata ibintu bimeze nk'umwana ugashushanya kandi dore urawica ndawishe ahubwo wowe uzanzanira uburozi n'ibibazo mu rugo rwanjye mbare gatatu wakoze ibyo bintu yabikora se umuti utarakora ni ugukoreremo wowe ni ngombwa ngewe mujya kunkoreramo ukuraho ibyo bintu nk'ibi bintu wagiye unyanyagiza ahangaha ni ibiki uwo muntu ni umupfumu yego umuvuzi ntabwo ari umupfumu aravuga wagiye muba ariko narumiwe Asuma uzi ko ibi bintu bashaka kubiguha bikica abantu cyangwa nabwo nabonye nagumye kukubona ubabaye usigaye wiryamye hano mu ntebe naharyama se ngomba kugushakira umuti rero ngize imana mbona umuntu arampamagara arambwira ati hari ikintu twamufasha niko kumva umuti ndaza ndawukora kamubwiza ukuri nugumya kunzamurira isukari uwo muntu wawe uragenda umuzane hano ngewe cyangwa se tujyane tujye kumufasha ahubwo mfasha wongere use nk'usinzira uryama se mu biki wibeshye icyo kintu kinyegereza urambona reba ariko ibintu wakoze aya ni amakara ndi kubibona ibi ni ibiki washyizemo ibi by'umweru ni umuti ibindi byose ni inuza ariko uzi ko utaba muzima uzi ko ibi bintu ari iby'abarozi wowe ari iby'abarozi se gute kandi ari umuntu ibi ni iby'abarozi wowe n'uwo muntu wawe mwagiye kwipanga akazi ngo aguhunge umutungo utuma agamenya gukumbura abana ninde wakubwiyeho gukumbura ari ibintu baroga cyangwa iki ku buryo uza gukora ibintu nk'ibi ngibi hano nyamara ufite ikibazo noneho Asuma nishaka ko afite ikibazo nta naho kigiye ariko nta n'ubwo ushinzwe ibibazo byanyu ku buryo ujya ndetse urumva basi nta kintu kiri guhindukamo mu mutima w'inda ubwo bavuga ngo umuntu uramuvura bikagenda gutya Asuma yakamubwiza ukuri wallahi ntabwo nshaka kunera umutima mubi kuko mfite ibyanjye bindemereye ntabwo nshaka kukuvangamo mbabarira uburyamye birangire n'ubundi haburaga gatoya kugira ngo
ntabwo bibagirwa nyine ariko urukumbuzi ruragabanuka mu gihe nyine ariko uyu muti bigeze kuwuguhaho ko ndumva uwuvuga nk'aho uwuzi nyine ngiye yansobanuriye agasima azi ko ari igihe kanyanyeka ko ushaka kuwukorana n'imyuka mibi gute se reba nk'ibintu washushanyije aha ngaha uteretsemo amakara ibi babisinze ngo ni ibiki uzanye ibintu uraminjiriye ugize gute iyi miti ubu ngubu ushobora gusanga hari ikintu uri buhungabanya kuri ngewe ariko hagize ikintu umwana wanjye aba nubwo yarwara giripe umva nkubwize ukuri hagize umwana wanjye urwara giripe ese ubu umwana ari hano ko ariwe ndi kuvura ibi bintu bibaye biri kubashikaho bari bibashika se none ko wagiye mu barozi wewe tuzi kura bino bintu hano cyangwa ujye kuzana icyabiguhaye mu bikuraneho ko umuntu akubwira ikintu ntiwumve uba urifashe uzanye ibintu uramenya nk'ibi bintu zibikozwe nubwo ni ikosa kuba nshaka kukuvura ni ikosa gusa se kuko washyamutse ntuzongere ahubwo nugumya gusakuza uyu muti rangura kugwa mu ryama ariko ye asuma njye ntabwo wanera ubwoba sha uri kumva ntabwo wanera ubwoba ku bintu by'imiti nk'ibi ngibi wabibwira cyakora nkaho udasenga ntakoramo ndetse ukoramo ndabikoramo nzi aho byavuye nzi ibi bintu wabikuye ntabwo ndyamye noneho nishaka nsare vana ibi bintu hano cyangwa ujye uzana icyo kimara wagiye kujya kubwira muze mu bikuraneho hano ubonye utera ubwoba ndebe kumutuka yantwara iki se asuma ibyo vanaho ibyo bintu vana bino bintu hano ugashyirwa muri nyabarongo hano vana bino bintu hano vana bino bintu hano ntabyo ufate umuti abandi udapfa ufite ntabyo nkora vana ibyo bintu hano gira vuba vana ibyo bintu hano niba uraramuka ukingurije iki kintu ndakwica ndabona umutwe wakagombye kuba uri kureba hariya fata ibi bintu nawe kugira ngo fata ibi bintu mugende nabyo uyu nyine ubunza muri kuntu yasobanura uzi ko bakwangije mu mutima urukomozi ruba ruri mu mutima nyine ukazamuka gutya ugafata ku bwonko niyo mpamvu inuza umutwe wari uri kureba hariya umva nkubwire kano nako kari kureba hariya asuma ndakubita cyangwa ukubitirira tasi fata ibi bintu uvane hano nese urumva nta kintu urumva wowe udafite ikibazo mu mutwe reba umwanya amaze ndimo ndakubwira urimo uraharira nanjye nese ni umuti nese ndayica umuti vane bino bintu hano arakurikira kamuzanira kandi ibi bintu wagiyemo nawe bizakuza kamuzanira amazi asuma vuba vaneho bino bintu hano kamuzanira amazi kugira ngo bigire ntabwo umuntu ava menshi si wowe nyavomyeho hariya ariko uzi ko bakuruze uzi ko mbona no mu maso wabaye nk'inzanga neza gute wabaye gutya wa papa wabaye nk'inzanga vana bino bintu hano ubu nta n'uri muzima wowe ariko reba ibintu washushanyije hano mabuja watuje ukarira gusakuriza umuti hano ni iwanjye ntabwo ari wabo w'uyu muti ukure hano ntabwo ni byiza nk'ubwira nabwiye abantu b'abamama bandeba bamfashe bambwira ikintu nakora muri komenti ntabwo nakubwiye wowe ujye mu barozi ujye kubabwira icyo bamfashe ndetse abo ni abarozi none ko bamwe ngo ni abaganga nino hari ndetse abaganga bose ni abarozi ntabwo bavura bakanaruga uvana hano ko atari umuganga wakize rero ni umuti ntabwo ari uburozi asuma mbere ko kumvisha abaganga asuma vana ibi bintu hano aba barwaye n'ibituma utumva ayo mazi ndayakumenaho nureba nabi ngenda ndashaka kugufasha nta kintu nta bufasha bwawe nkeneye muhu vana hano mbabarira kugufasha ibyo bintu byawe sinshaka kubikoramo bivaneho n'igendere bivaneho n'izamukire kampamagare mubaze asaba vanaho bino bintu nambuka gukira vanaho bino bintu nambuka none muko kandi byasura abusha umuti nukura amaguru mu ntebe byonyine nawe wicase ubwo umariye iki vana bino bintu hano amubaze nimba abona ko byakora kandi asuma ntabwo uri kunyumva kandi navuga ngo vana bino bintu hano navuga ngo sinakubujije navuga ngo sinakubujije mawe kamubaze vana bino bintu hano asumani vana bino bintu hano namwe muze kuri WhatsApp nyamara do vana bino bintu hano sureba ibyo bintu bikureho kahumva biriya biri kuvugana n'ibiki
ariko urumva noneho umeze neza. Zibamera neza se gute? Ibyo bintu urabikura aho ngaho cyangwa se mpamagare papa kandi gira vuba. Muzima wowe uragenda ukemera ibintu umuntu udafite epfo na ruguru akubwira ukajya gushushanya hano ugashyira hariya, urabikuraho cyangwa uva kubaye? Gira vuba. Mabuja ihangane gato. Asuma nta kintu nihanganira. Arabura nuza. Sureba hari ikintu bazenza kwereke. Uri gutera kari intoki. Guys, umusengere banakoze ubundi ntabwo buryo yaje. Have tumuvanaho bino bintu hano. Vanaho. Bivanaho cyangwa mbisambaguze. Vanaho. Have. Ni prank. Guys, rero mwamubonye. Namutekeye icyo bita umutwe. Murabizi inshuro nyinshi ajya akunda ku nabuja urukumbuzi ntango ruvurwa. Mubwira abandi mubujije ibitotsi. Wabuze ukuntu kuryama biri kungora sima? Ndabizi. Uzi ko mu gitondo nabyutse nzindutse nkaho wagira ngo ari ahantu ngiye nkaza nkaryama hano mu ntebe nkasinzira. Nibura wagiye kugera muri uru rugo maze nk'amasaha 2 nsinziriye. Uraho urimo uretse. Guys, mwabibonye buno nta burozi burimo. Ibi ni ibiki kwanza? Iyi ni kawunga. Ni ifu ya kawunga, ibindi ni ibibabi bya dodo mwabibonye mbishyiraho n'amakara. Cyakoze. Urakoze pe.